Ku mukino w'ejo. Rayon izaba iri hanze. Rayon kugira ngo biyorohere irasaba Polisi gutsinda iratangira Polisi. yakira. Abakinnyi bane ba Rayon Sport bazanywe n'umutoza Bruno Ferry bose bikuye mu myitozo ya Rayon, ntibari muri lisiti izakina na Polisi. Mu kwigaragambya. Mu Ngo? kwigaragambya. Gute se kandi Bruno Ferry Urabona ari ko we umutoza kubatoza? se arengana. Arengana se yakoze? Umutoza se Hari icyamubayeho? Gusa hari ubwo bamuhagaritse, hari ubwo bamwirukanye. Oya. Bakiri Kuki gutoza. bagumutse? Cyangwa bagomotse kubera ubwoba bw'uko ashobora guhagarikwa? Oya. Byagenze gute? Sinibaza ko ariyo mpamvu. Habaye iki? Amakuru Yo ko ari mfite bombe murera mube hafi kuvuga ngo aho mureba. Umukinnyi witwa Benaziz Dao, umukinnyi witwa Joaquim Vinyino, umukinnyi witwa Yannick Bangala Itombo n'umukinnyi bitwa Chimanga Chilembi, uko ari bane. Ramazani. Ramadhani. Abo bakinnyi uko ari bane muzi ko basa n'abaziye rimwe, basa Ubahagarariye n'umwe n'umutoza. N'umutoza. Ah. Bafite ukuntu ari groupe imwe. Umunyangora, watubwiye ko ari umunyangora. Rayon Sport rero uko babimbwiye mu kanya, ngo Rayon Sport ihemba ukwezi kwa mbere, mu kwezi kwa mbere igihe ihemba, yahembye ukwezi kwa mbere, urumva? Ariko bo murabizi ko baje mu kwezi kwa mbere. Bahembye abari Ni basanzwe. ukuvuga ngo Abdallah nabo bafatanyije bahembye ikipe yose, ariko bayihembye bahemba na ba bandi baje mu kwa mbere, ariko bababwira ko babavanshije, donc babahaye avance. Avance, donc wabahembye ukwezi. Duhembye ubundi Babahaye ukwezi. Duhembye ukwa 12, ariko kubera ko namwe muhari kandi mukeneye Tubahembye ukwezi. amafaranga, Tubahaye, abahaye mbere kugitangira. Donc tubahaye amafaranga y'ukwezi kwa Kwa mbere. Kwa mbere, urumva? Kuko wa 12 ntimwari muhari. Kwa 12 ntabwo mwagukoze. Ngo bahembwe mbere y'abandi urebye. Bahembwe mbere mbere. y'abandi. Bahembwe ukwezi mbere. abandi bari basanzwe bataragura. Bahembwe mbere y'abandi. Ejo bundi rero bahemba ukwezi noneho kwa kwa mbere. mbere, urumva? Nyuma ya za match ebyiri bakiriye. Bakiriye Bakiriye. mbere ya match ya Hari Musanze. Hilali Mukura. bakira na Mukura. Hari hari na Mukura. Barayabonye. Bararunda amafaranga yari makeya, imwe ngo yavuye miliyoni niba ari 8. Ariko ntabwo byumvikana. Ngwiki? Ngo indi Stade ivaho- yuzuye ku gihumbi cya 99. Indi ivaho miliyoni 15. Ntabwo Ariko rero bishoboka. iyo usibwa nabi. Yes, niko Bigenze bite ko bigenda. amafaranga Gute se ari ko abafana bari benshi? Ariko ayo mafaranga aba ari menshi i Nyamirambo, miliyoni 15 aba ari menshi. Oya. Tere, make? Ngwiki? Tuzi reka bavuga ko iba yuzuye, ariko mushingiye ku Mbere ya Champions League, Karenzi watubwiye ko rero yinjije miliyoni 49. Kuri match ya Kuri Singida. match ya Ariko match y'5,000 yujuje ahantu hose, uregeranya n'iriya stade birimo ibihanga gusa. Ya bitanu ya Singida yari bitanu se make? Miliyoni Yes, Bitanu. yari bitanu ku munsi wa match. Byageze Kandi ku ahantu munsi hose wa hari- Erega bino bintu ntabwo byabamo kwiba. None se ko n'amakampani Ni aba ahari? système. Ni système iba ari miliyoni. Niyo. Zabonetse kuri None se match ya Hari match wakitabiriye nanjye yaje, hari Ese match ya Mukura harimo abafana? Hari match twarebye na Lorenzo, arabizi, ya Rayon Sport. 15. Tuza turavuga ati abafana ba Rayon Sport bagiye. Match rimwe narebye muri izo match ebyiri harimo abafana bake bari bahari, bari benshi. Baba barimo, ariko Ntabwo bari buzuye ijana ku ariko ijana, ariko bari benshi. Match ya Mukura, match ya Mukura. Miliyoni 15. Yabayemo imvura. Ahubwo muvuga ngo binjije make, wenda bishyuje make ku biciro ko Oya. byari bitatu, ariko abafana barimo. Oya, abafana baba ari bake. None se uzi ko hakurya hahandi hajya abafana ba make? Handi ya Uzi bitatu. ko hatari huzuye ubwaho? Muvuze ngo habonetse miliyoni Ntabwo 8. hari huzuye, oya. Match baheruka yari irimo abantu benshi, si iya Mukura se kwakira? Niyo wabonye miliyoni 15. Cyangwa ni El Hilal? Nyamara El Hilal niyo yabonetsemo abantu benshi. Ya Mukura niyo yabonetsemo make. Kuko n'imvura El Hilal yaraguye, niyo ishobora kuba match yabaye yaragejeje ku 15. cyumweru, imvura Ah, iranagwa imvura ibanza kuri match ya kugwa. Mukura. Babonye ngo ishobora kuba ari miliyoni 8 zinjiye. Kuri Mukura. Kuri Mukura. Ariko hari Hilal 15. Uteranyije ni 24. Urumva rero N'eshatu. ngo Eshatu, Rayon Sport yarahembye, ariko ihembye abo bakinnyi ibabwira ko itakomeza guhemba mu bice, sibyo? Bavuga ari mwe mwahembwe mbere mbere y'abandi. Sibyo? Ubu tugiye duhembye ukwezi kwa mbere. Mwe mwarayafashe. Mwarayafashe. Abandi nibwo Kwa bagezweho. kabiri muzahemberwa rimwe. Ariko mu kwa kabiri. Bizajyana noneho. Buduhembye mwe twabahaye nka avance mbere. Abatarembwa uko kwezi tugiye kubahemba uko kwezi birangire. Birangire. Mu kwa kabiri. Kandi ni vuba. Mu kwa gatatu. Nako turaguhemba Turabashakira ukwa vuba. kabiri, turabaherera rimwe noneho mwese. Mwese bijyane. Urumva banumvikana. Abdallah ngo yasubiye ikipe, ayibwira ko bitarenze itariki 15 z'uku kwezi bahembwa ukwezi kwa kabiri. Urumva barabyumvikana. Abo bakinnyi rero ngo uyu munsi banze kuza mu myitozo uko ari bane, ngo twebwe tutabonye amafaranga yacu y'ukwezi kwa kabiri, kubera ko tutahembwe kimwe, tutahembewe rimwe n'abandi, ntabwo tuza mu myitozo. None se icyo mbaza, Abdallah yagiye ntabwo mu nzu. babibasobanuriye ngo babyumve ko hari ibiganiro? Barabibasobanuriye, ariko abakinnyi se Cyangwa nyine- none se bivuze ngo hari izindi mbaraga zabanyuzemo rero? Oya, Iki cyabanyuzemo? oya, ntazo. Ko n'ibintu wumvikana nabo biri mu Ntazo. kibi. Abakinnyi bahinduka. Ziramutse zihari, byaba wenda ari ukuvuga ngo keretse ari umutoza wavuga ati, kuko niwe muntu uba afiteho contrôle. Ariko ni naho njyewe nibaza, abakinnyi b'umutoza babwira ngo mu minsi ingahe muzaba mwahembwe, dufite umukino ukomeye w'igikombe cy'amahoro. Bibarangariraho igisubizo. Oya, Abdallah yahise abwira umutoza. Igisubizo mfite ni icya Ahise abwira umutoza ati abo bakinnyi yaganiriye nabo. Abasirikare urwaye arasigara. Cyane. Rayon Sport isanzwe itsinda Polisi, nta gishya gihari. Muri abo bakinnyi batatu ubanzamo n'umwe n'ikimanga. Ngo ni ibyo Ntabwo Abdallah. Rayon Sport yatsindwa ngo ni uko ngo bariya badahari. Ubanzamo wizeye umwanya, Dawe yamaze gutakaza umwanya. Ganijuru niwe ukina, yakina nabi, coach wamwizaniye ubwo yakinisha Ganijuru. Tubyemeranyeho ibyo twese. Uriya yaje twaravuga tuti Ganijuru urucabana, atakaje umwanya. Coach wamwizaniye aravuga ati uriya nta defanda, kandi umudefanseri cya mbere ni ukuba udefanda, ibindi bigakurikiraho nyuma. Ganijuru niwe usigaye akina kuri gatatu. Dawa ahari adahari ntacyo wavuga ngo cya Dawa. Bangara banzamo atabikwiye, Vininu ntabanzamo, ubanzamo ni Cimanga. Nibategure uyu mwana avuye muri Mukura, Chris Rushema. Ntabwo rero yatsindwa Kubera kuko kapiteni yaragarutse. Ende? Youssou Diagne se yatangiye no Youssou Diagne yaratsinze. Ah, Youssou Diagne ni muzima, ameze neza. We na Emili Bayisenge babasha gukina. Ntabwo rero yatsindwa ngo nuko bariya bakinnyi None se batarari. icyo mbaza, abakinnyi batari Wibinginga, barimo Vinyinu wizana umwuka mubi. baracyamugoragoza, ntaramu. Vinyinu we yaje no ku myitozo, Dawo ariko ntacyo ntiyakora. arakora. Abakinnyi batarajya n'ikintu bafasha Rayon Sport gifatika. Barimo kugumuka. Nibo bigumuka. Bangara niwe Bangara yitsindiye. Bangara. Bangara Bangara yicarayo. Ngo ni Bangara, Vinyinu, Benaziz, Dawo Na nande? Chimanga. Na Chimanga. Na Chimanga. Muri abo bakinnyi, umukinnyi wenyine uri kugerageza kugira consistency Ni Chimanga wenyine. Chimanga Ramazani. Wenyine. None Bangara ari kugumura abantu, Benaziz, Dawo na Vinyinu barimo kurwaza rwaza. Cyane. Ese Abdallah ngo yagiye mu Nzovu, arababwira ati Inde? Abdallah, naganiriye namwe, nabahaye promesse, urumva amafaranga ntaraboneka, twahembye ukwezi kwa mbere kandi mwe mwaraguhembye. Awishyuza Rayon. Turimo turashaka guhemba ukwezi kwa kwa kabiri kabiri. Mwese hamwe. Mwese hamwe tuzaguhemba kimwe n'abandi bose. Mwarabyanze. Niba babyanze, yabwiye umutoza ngo abakinnyi ufite nibo bazakina. Ndabishyigikiye, kandi batsinda Polisi ejo nta kubagarura muri liste. Njye rero hari uko Ngo urabona ko hari bisubiraho. uko mbyumva. Genda hamya ko Rayon Sport ikomeye badahari. Niba Youssou Diagne, nta nubwo njye nahise nkarura Youssou Diagne uvuye mu mvune, simbyemera. Rushema Chris na Bayisenge bakinanaga neza, mubyibuke mbere y'uko aba bashya baza. Bakinanaga neza. Amaze igihe akora imyitozo Rushema, harimo no kumusuzugura. Reka, Rushema akora imyitozo ntasiba. Youssou yaravunitse, ngo yagarutse uyu munsi, urahita umuzana. Noneho wibagije yuko mbere yuko anavunika yatsindishaga Rayon, yarahagaze nabi, imibare yari mibi. Mu Bugesera Rayon itsindwa harimo igisabo cya Youssou Diagne. No kuri Rayon match ya itsindwa na Kigali AS Kigali batakaje. bibiri, harimo Youssou Diagne. Uwo si umukinnyi wakwihutisha kugarura, naze buhoro buhoro abo umusimbura. Rushema na Bayisenge ndahamya ko babasha gukina neza. Iyo si Polisi ifite attaque ikomeye. Ikintu mbona kiri muri Rayon Polisi Sport, idefanda. Hari uko mbyumva. ikintu mbona muri Rayon Sport gikomeye, Tukibuke, Polisi ikina idefanda, imibare riba ari iteka ryose riba ari ikosa iyo ekipe yizeye umuntu akayizanira abakinnyi bane Hagati aho- muri window imwe. Oya, Uretse gato, nari Kazuba. nibagiwe gato, sinasoza. Nibagiwe ko Kabanga hari mu mutima wa défense. Rushema niba utamwizeye neza, shyiramo Kabange na Bayisenge. Komeza rure. Icyo navugaga, iyo abakinnyi bane, batanu bigumuriye rimwe. Babyumvikanye, bakarenga ku cyo umuyobozi yabasabye, yababwiye, bumvikanye, bagakora inama, bakabyemeranya, bakigumura. Izo ni ingaruka mbi zo kwizera umuntu akakuzanira abakinnyi bane, batanu baziranye, aziranye nawe. Kuko icyo kibazo bagisangiye na Rikawu. Bishobora kumuturuka. Urumva, bagisangiye na Obedi. Ni gute umuntu wakuzanira abakinnyi batanu muri Bagisangiye wing? nande wundi waje mu kwa Ariko mbere? ntibanga gukina, reka niyanze. Bakwizera. Taichi, ba Taichi. Kuki bakina? Taichi Taichi. akina, Kwizera ko Kuki nta kibazo akina, reka bafite? uko akina. Urumva ni ikibazo cyo kwizera umuntu ngo mpa abakinnyi bane muri window imwe, ari umwe, bivuze ngo ashaka bagukinira. Ashaka. Ashaka Yabanyuramo. ntibagukinira. Ashaka n'abagumura. Ashaka banagutsindisha. Nimunirengagize ngo Aramutse anyuzweho yagutsinda. Nimunirengagize ngo umutoza Ikibazo gikomeye. ari mu muriro. Amaze iminsi. Ubu iyo mutoza kugira ngo umutoza Ari kunywa n'ishyushyu, arabizi. Iyo nama bamukoresheje, Nk'aho bamurwaniye. inama bamukoresheje nijoro, nta bimenyetso abona. Ubushize Arakoresha abo bakinnyi igikombe Rayon bahumuke. Sport iheruka Urabona cy'amahoro. nibagumuka ntitwatsinda, umutoza akwiriye kugumana abakinnyi kubera abo bakinnyi bane akugumana akazi. Ibyo nabyo ndabibonamo. Ati twatsinze Baritwaza kubera ko ntari umushahara. mfite abakinnyi banjye. Baritwaza umushahara, Mu ariko rwego- Rikawu ntabwo yagumutse Senior. kandi umukinnyi mwiza. Senior. Igikombe Rayon Sport iheruka cy'amahoro, retired captain Kandi ubwo abo Yezu barasanga Jean abo Fidele. barasanga Igikombe Rayon Sport iheruka cy'amahoro, retired captain Jean Fidele yari yakoze nk'ibyo. Yari yafashe abakinnyi bamwe arabasiga, abo yasize nibo bamuhaye igikombe. Murabizi intambara zarwanywe kugira ngo abakinnyi bamanuke bajye i Butare, bemerewe kujya gukina na APR. Icya mbere turebe ngo ese abakinnyi nubwo bakwivumbura, ufite amakosa ya mbere ninde? Ni ubuyobozi bwa Rayon Sport, kuko amakosa ya mbere ntabwo yakozwe n'abakinnyi, amakosa ya mbere yakozwe n'ubuyobozi. Ntabwo Ntayo bakozwe. Reka ndabisobanura uko mbyumva, hari uko mubyumva, sinari uko mubyumva. Ntabwo njye na Lorenzo, niba tuhemberwa ku itariki zimwe tugatinda kuyabona bitewe n'ibibazo dufite, twese tuzabyakira kimwe, ntibishoboka. Kuba Rikawu yabyemera, ni Umurundi, afite Abarundi bene wabo hano, Abedi yamufasha n'indi akamuguriza. Icyo kibazo. Buretse ndangize, ntabwo aricyo kibazo. Yakurikiye se uko? Nakurikiye ubwo, ntabwo mvuga Reka ibyo mushaka reka kumva. avuge igitekerezo. Reka ntange igitekerezo cyanjye uko nyumva, namwe mufite ijambo, muratanga icyanyu uko mubyumva. Chimanga ni umukinnyi twemera ko ari umukinnyi mwiza. Uyu munsi kuva muri groupe ya Rayon Sport ngo akurwemo ngo kuko ari kureka mu mushahara, si Aha, byo. udusobanure neza. Yego. Niyo mpamvu navuze ngo turi kumwe, uko Kanenzi yabivuze wabyumvise? Nabyumvise. Ntabwo Chimanga Rayon yanze kumuhemba. Chimanga yahembwe mbere, ntabwo yishyuza ikirarane. Nta abakinnyi si Ntabwo abasazi. yagumutse kubera ko- Uyu munsi abakinnyi si abasazi batekereza gutyo ngo bababwire ngo none se ubwo baba barekaramo ikizi? Turi mu kwezi kwa gatatu, niba barekaramo barekara mu kwezi kwa kabiri, kandi tuba tugeze mu kwezi kwa Kabisa, abandi gatatu. baguhembwe. None se nyine abandi baraguhembwe, kandi bakubwiye ko abandi baguhembwe. Kwa kabiri. Ntabwo. Bamwe barahembwa, abandi ntibahembwa. Ntabwo akurikiye icyo kibazo. Nyine turi mu kwezi kwa gatatu, abakinnyi baje mu kwezi kwa Ntabwo wakurikiye. Uretse Ntabwo gatoya. wakurikiye. Uyu munsi turi mu kwezi kwa gatatu, sibyo? Abakinnyi baje mu kwezi kwa mbere, uyu munsi bakaba bamaze guhembwa amezi 2, sibyo? Bakaba bategereje kwa gatatu. None se- Niba turi mu kwa gatatu, bakaba bamaze guhembwa, bari bararekarama umushahara w'ukwezi kwa kabiri, ndetse tumvikana ni Ntabwo Ariko akurikiye. icyo Niyo mpamvu tumva- nakubwiye ngo ntabwo akurikiye. Nakurikiye. Uyu munsi turi mu kwezi kwa Gusobanura gatatu. ubyumve. Oya, uyu munsi turi mu kwezi kwa Abakinnyi ba Rayon, gatatu. oya, tubwira ngo turi mu kwa gatatu. None se turi mu kwa kangahe? None se turi mu kwa kabiri? Twemere ko turi mu kwa Turi mu gatatu. kwa gatatu. None se bakoze amezi angahe? None se genda gake tugusobanurire. Rero irishyuza, abakinnyi barishyuza amezi angahe Rayon? Barishyuza ukwezi kwa kabiri. Si bagukinnye se? Huh? Si bagukoreye? Barishyuza ukwezi kwa kabiri. None se n'abakinnyi bose kuki ari bane baguma? Ni minsi turi mu kwa gatatu, bamwe barishyuza ukwezi. Kuki ari bamwe? Ariko barishyuza, twemere ko Oya. tubanze twemere ko bishyuza. Hari ukwezi bakinnye batahembwemo. Si ukwezi kwa kabiri kurahari. Kuki ari bane bagumutse? Kuki ari bane Baricyo gusa? dusobanure. Ikipe yose. Ahubwo se kuki mutumva treatment yabaye kugira ngo bagumuke? Twese twahita dufata ngo abakinnyi ngo basaze, abakinnyi bari ntabwo bigumuye, barishyuza. Iyo umuntu yakoze agomba kwishyurwa, barishyuza Ariko ukwezi kwa ariko kabiri. nabo niyo mpamvu bavuga ngo Kuko ntabwo ari ikosa ryo kwishyuza n'amategeko. Ntibishyuza ku ruhande. Niba bishyuza ni Biteze umwuka byiza. mubi mu ikipe. Hari abatishyuza, abishyuza bashyize ku ruhande. Nibategereze kwishyuza bave mu Icyo turimo, kuba wakwishyuza si ikosa. Cyane. Si Kwishyuza ikintu cyoroshye. Ariko kwishyuza si ikosa. Abishyuza nibajya ku ruhande, abatishyuza babe tayari guhangana na Ariko polisi. kwishyuza si ikosa. Nibateze Ntabwo umwuka mubi. kwishyuza ari ikosa. Rikari. Oya. Rikari. Kwishyuza si ikosa. Ariko nibaza ko iyo uje mu ikipe nka Rayon, urabanza ukanayibaririza, ukayimenya, sibyo? Niba wigumura kubera ukwezi kumwe muri Rayon Sport, ubwo uba waraje mu ikipe baba barakubeshye ko uje nko muri APR cyangwa muri. muri Polisi. Njye Urumva? Sinshyigikiye So, kwiga. Niba rero atari bose, ubuyobozi bwafashe icyemezo cyiza. OK, nta mafaranga dufite yanyu ubu ngubu, twabahaye promesse kimwe n'abandi bose, siko bimeze? Niba mudashoboye kuyihanganira, turakoresha abihangana. Ariko simya wabanye n'abakinnyi, wabaye mu buyobozi bwa ekipe, urabizi ko abakinnyi uko babayeho, n'umukinnyi akwishyuza ukwezi, umukinnyi ashobora kuba afite amafaranga yohereza iwabo, ashobora kuba afite ibindi bibazo i Kigali, atabayeho neza, ubuzima bwa Kigali burahenze. Ko umukinnyi yakwishyuza ukwezi yakoreye ntabwo ari ikosa, ahubwo bagomba kumenya ngo treatment y'abakinnyi, ese ntabwo twabashakira igice n'umwuka ukaguma ari mwiza muri ekipe? Ese ko bari barabyemeye rika? Ntabwo babyemeye. Babyemeye se bakanga imyitozo? Babyemera bakanga gukina na Polisi? Ntabwo bigeze babyemera. Njye icyo mbona Ntabwo babyemeye. None se kutumva iyo faveur Rayon yakoze, ikavuga iti: "OK"? Muvuze ibihagije. Mutubwiye ko Muvuze mukeneye ibihagije. Nanjye reka mvuge. Rayon Sport, approach nziza bari bakoze, ko Rayon Sport ni ikipe iyobowe n'inzibacyuho, sibyo? Nta deposit y'amafaranga ifite. Ntayo. Ni ugupfundikanya yava kuri stade n'andi ya partners atarashizeyo, ko hari n'ayashizeyo. Niba mu kwezi kwa mbere baremeye, barabahaye faveur yo kuvuga ngo nibwo mukiza, ariko ntabwo turi buhembe ngo mwe mubone turi guhemba ntacyo mwe mubonye, mwari kuzahembwa mu mpera z'ukwezi, reka tuyabahembere. Iyo si faveur? Cyane. Duhembye abandi ukwezi kwa 12, mwereka tubaye ukwezi kwa mbere, ko nibwo muje muyatangirane. Ayo barayafite. Turi mu kwa gatatu, Rayon ibonye yo guhemba ukwezi kwa mbere ko ba bandi bahembwe, sibyo? Reka turi kujyana neza. Turi kujyana. Twumvikane Ndabyumva. ikintu. Yego. Bafashe amafaranga barayatanze, bati duhaye, noneho duhembye ukwezi kwa mbere mwe twabahaye mbere, ariko ubutaha nitubona y'ukwezi kwa kabiri tuzabahera rimwe. Bivuze ngo mu by'ukuri abakinnyi bari bafite umwenda ungana bose. Cyane. Bafite umwenda ungana. Sibyo? Niba bafite umwenda ungana, hakavamo abakinnyi bafite ikintu bahuriyeho kigaragara, uburyo baje, uwabazaniye Rayon, ukabona bavuye mu bandi baragiye: Ramazani Chimanga, Yannick Bangala Litombo, Ben Aziz Dawuna Vinyina. Noneho sabo gusa baje mu kwa mbere, wenda twebwe ikibazo cyabo cyarewe wenda ngo barayamaze ko bayabonye mbere, donc barashonje. Bazira rimwe na Gishweka, bazira rimwe na Ubedi, na Obedi. Bazira rimwe na Taichi. Na Rikawo. Na Rikawo, we ni n'Umurundi, si n'Umunyarwanda. Abo bakomeje imyitozo. Mu by'ukuri kuba Rayon iroroshye. Uretse gato kazu, kuba Rayon ifitiye umwenda abakinnyi, ntabwo ari umwenda w'igihe kirekire pe. Turi mu kwa gatatu, barishyize ukwezi kwa kabiri. Mu by'ukuri ni ibisanzwe. Cyane. Turi mu kwa Kuri Rayon. gatatu, bari kwishyuza ukwezi kwa kabiri, si umwaka ushize, si ukwa Turi mbere. mu ntangiriro z'ukwa gatatu. Turi mu ntangiriro z'ukwa gatatu, turi kwishyuza ukwezi kwa kabiri. Ni igihe cyo guhemba ubundi. Barabwiye ngo mwihangane mukine, turi kuyashaka, noneho ubu muzayabonera rimwe mwese, kuko mwese mumaze kuringaniza ku kwezi kumwe. Mu by'ukuri urambwira ngo Rayon Sport ifitemo irresponsabilité ingana gute? Ejo bundi navuganaga na Gakwaya turi i Rubavu, mubaza ngo uyu mutoza muramwishimiye? Ambwira ngo ese uragira ngo tumwirukane nta mafaranga dufite, turi mu nzibacyuho? Ndavuga ndetse amafaranga ya Rayon ikomeze itsindwa ko nta mafaranga ahari? Umva, icyo nshaka kuvuga, ariko ndavuga ndetse amafaranga ya Jeruti, ngo ayo aya mbere bagomba kuduha aya mbere ntibarayaduha. Mbese ubundi bayaduha aya mbere, twabura guhemba amafaranga dufitiye abakinnyi, tujye kwishyura indemnity z'umutoza? Ni nko kubwira kazi uyu ushaka kujya sondi kujya kubwira ko rero nta mafaranga ifite. Igifite umumaro ni ikihe imbere ya byose? Uhemba umutoza Ibyo ntabwo umutoza rero ni itsinda. Iyo si ingingo ndiho. Twumvikane. Icyo iyi ni iyindi Iyo ni ngingo. indi ngingo. Wowe wese ujya aho ushaka Iyo kwirukana. ngingo ntabwo ariyo ndiho. Wowe wese ujya ko bamwishyura akagenda. Iyo ngingo ntabwo ariyo ndiho. Ariko hari umuyobozi muri Rayon Unyumve Sport neza. Hari umuyobozi Intego ya umbwiye ngo Rayon Sport ni igikombe. Rero kugira ngo uhembe, Rayon irimo gutsinda. iteranyije match ebyiri Ngo yakira. ariko ngo nta mafaranga dufite. Mbere ya byose igifite umumaro ni Rayon gutsinda, kubona umusaruro. Siniya Kazungu, hari umuyobozi muri Rayon Sport Rayon yanyandikiye. Sport kugira ngo ihembe Arambwira ngo ibintu Kazungu ari kukubwira, Rikari, iteranyije amafaranga y'ameza ngo nibyo y'imikino ibiri. Kandi arakomeye. Arambwiye ngo ibyo Kazungu avuga nibyo, nta mpamvu yo kubinginga, hazakina abahari kandi bazajya kugaruka bigoranye. Ngise. Ariko njye siko Hari icyo mbyemera. ubona cya Rayon Sport. Siko mbyemera. Bitsindwa si uko bari abakinnyi badahari. Avuye kuyikora. Avuye kuyikora, avuye gukora liste yarashobora gukina, arajya arayikora, arayigarukana. Yari ugiye gukora Kazungu. Biba byoroshye. Yari agiye gukora, Magnifique ayikora vuba vuba. Kazungu yavuze ati: "Nkorera liste itarimo abakinnyi bane Shyira winshyira winshyira. Umutoza ubwe yarabyishe. Asumani ntawe uhari. Ariyo se? Asumani ubwo harajyamo Tayi. Arajyamo Harajyamo Basane. Asumana. Basane. Yagiye he? Asumani yasabye uruhushya, ahita ajya i Burundi kuva kuri match ya Musanze. Ariko Ashyiramo Basane kwa Simani. Nababwiye ngo- kugaruka ibitego Bakora bigiye match ya Musanze. kugaruka, ibitego bigiye kugaruka. Bakora match ya Musanze. Nababwiye. Yahise asaba uruhushya. Cyangwa Etincelles? Sorry, Etincelles. Ya Etincelles nibwo. Nyuma ya Etincelles yagiye i Burundi. Ibitego Ntabwo biraje. araje. Rayon Sport Ariko iyi saison agiye iwabo kabiri Rayon muri Sport saison. yamutegeye Ariko iyi indege. liste na Nerivana Rayon yavugaga Sport ati yamutegeye indege. Agiye iwabo inshuro ebyiri muri iyi saison. Yarababwiye ati: "Ndashaka kujya iwacu." Gukora iki? Gusura mu rugo. Amaze iminsi ari mu bihe bibi. Ibitego, ibitego, ibitego. Abagiye Kwivuza. kwivuza Abarundi, ariko Ibitego bya Nerivana arimo avuga ati: "Asimani wasubiye inyuma uvugwa mu ngamba, uramushyira mu bataka gute?" Nerivana yavuze. Ajya Kuko kubishaka. polisi igiye Nerivana gusigaye. yavuze mbere yavuga ati: "Uyu mwanya ni uwa Basane." Ariko Kenisi, Nubwo nawe igihe Kenisi nawe yaje adashimwa kuvuga kabiri. Asumana akiza agitsinda Kiyovu. Nubwo nawe adashimwa kabiri. Atsinda Kiyovu na Vipers, Kenisi avuga ati: "Abakinnyi ibitego barabigura." Kenisi yarabivuze. Atabaruzi. Oya, ati abakinnyi ibitego barabigura. Wagura igitego ute? Ese kuki Ariko barabigura. kugira ngo Kare. agitsinde Karenzi bamuhana, ndumva yaragiye iwabo, araza atsinda Muri cya kimwe, cyumweru. aza akizanye atsinda kimwe, arabibura. Ubu match izakurikira ya shampiyona, Arimereka azaba yagarutse, bazakina kuwa mbere. Kuwa mbere nibwo bazakina. Naba yagarutse azagitsinda. Mbese ko nta bundi burwayi afite Oya, nta bundi burwayi. Iyi kipe None se agiye mu rugo? Ariko afite umugore n'abana. Yanditse ko Ari badataha. ku kazi. Agomba gusanga Ari ku kazi. Bangara se nta mugore Ari ku kazi kare. Ibyo bintu rwose Iyi byo kipe kujya mu ifite amahirwe rugo y'abanyamahanga utavunitse, batatu kuri atagiye kwivuza, wapi. Iyi kipe ifite amahirwe y'abanyamahanga batatu kuri benshi. Youssou Diagne afite amahirwe yo kuba kuri benshi. Dore na Richard ntawe washyizemo. Richard ari kuri benshi. Ego, Nyagasani. Abanyamahanga babiri, abanyamahanga babiri na Kitoga, abanyamahanga batatu kuri benshi. Ikipe ya Kazungu imeze gute Abanyamahanga se? batatu. Reka ndebe ikipe. Kabange Emery, Obedi Ganijuru, Abedi yarakize. Abedi arahari mu myitozo. Erikawu na Tambwe, imediani yabaye Mediane nziza ariko cyane. iragenda, nayemeye Didier, cyane. Foronganye na Basane. Kazungu. None se wemera abanyamahanga bahe? Harimo bangahe? Amakosa Batanu gusa, abanyamahanga ni batanu. urayabariwe Harimo muri batanu mediane. gusa. Kazu uzi umupira w'u Rwanda. Oya, Kazungu amakosa Kazungu yayabareba muri mediane. Apanze kipe nziza, asiga n'abanyamahanga batatu kuri benshi. Richard Aho se Kazungu Kuri uzi bench. ko Leo. Kazungu amakipe araya Ah, sinshaka ibyo bintu ngo bagumutse ngo bibe ngo igitangaza. Rayon Sport ngo ibintu byacitse. Ahise Iyi rero irakomeye. Nanjye icyo nemera, Gusa byoroshye. wenda nshima ko yari amaze kumenyerana na Emery. Abudara yiruhutse. Urumva ko yari amaze kumenyerana bashobora kumumisira. Ariko Muri attaque ye, ariko Karenzi Kabange. Shimanga nawe, Shimanga Polisi iradefana niyo. Nawe akora amakosa. Shimanga amaze Polisi iradefanda niyo mu mikino Kandi nkubwira ishize. buri kintu. Polisi iradefana. Mukura yari yawukoze. Kuyisimbuka kandi kuri Musanze yarayikoze. Oya, kuri Musanze yarayikoze, kuri Mukura yari yakoze umupira. Kuri Etincelles ni uko Kuri akaboko Etincelles kari yari muri yakoze. gakoze. Oya, ni umukinnyi mwiza. Vanaho judgment y'abasifuzi. Umukinnyi Vanaho mwiza, judgment. Wamukotsi yanga yakoze. mwitangira kumushakira ibyaha ko yikomoye. Ahagarara nawe baro heza. Shimanga mwitangira. Ariko yakinaga Red eshatu mu mikino yari asigaye asanzwe. Kuri Etincelles yabaye umudefanseri usanzwe, umupira Reba match ya Etincelles. Umupira Reba Kwizera match ya yakuyemo. No kuri Match ya Mukura, Mukura, kuri match Mukura. ya Musanze, match ya Etincelles. Kuko ari mushya twaramwihoreye, twanga kumuvugaho, ariko kuri match ya Etincelles umupira Kwizera yakuyemo ryari ikosa rya Cimanga. Umudefanseri yaramwerimiye, Kazungu amushyira areba ku ruhande. Pantepe, ikipe Arangije arekura umukwaju. Bayereke Gakwaya, nizere ko ari kureba ikiganiro. Ah ah, Youssou Diagne ari kuri benshi y'ikipe. Bayereke Abudara. Youssou Diagne ari kuri Ari benshi. kuri benshi, bivuze ngo yasimbura. Richard ari kuri benshi na Kitoko. Yasimbura Bedi mu gihe Bedi yabara agatsinsino, sibyo? Ntabwo Richard. Richard yasimbura Bedi mu gihe Bedi yabara agatsinsino muri Bruno match. Fernandes. Youssou yasimbura umwe Diagne. mu mutima wa defense. Undi uri kuri benshi ninde washyize w'imbere? Kitoga. Kitoga yasimbura Tambwe cyangwa Basani. Kitoga yasimbura Hari Basani, Tambwe akajya ku ruhande, Kitoga akajya ku icumi. Iyi ejo nibayirasa muzagaruka mubaza ngo Kimanga ari he? Ntibizaba, oya, reka, reka, reka. Ubu uzabwira umurenge ngo wasezere mu gikombe cy'amahoro ngo wananiwe guhemba abacimanga badahari. Iki gikombe Rayon Sport itegetswe kugitwara. Nka Polisi ishobora kuza muri ikipe mupanze ikayirasa bitatu. Oya. Imvuga ntabwo wabwira umurenge. Yiraje ntabwo. Izina ry'Imana, wabwira umurenge ngo. Ngo hari abakinnyi batari bahari, ngo twarabwiye ngo None bafate se icyemezo. Niba hari igihe gikomeye bareke gukina. Siniya Kazungu, Urugero uvuga ngo Siniya Kazungu, niba ujya uvuga ngo niba ari igihe dukeneye umutoza, niba ari 50,000 by'idolari ku ikipe y'igihugu, ni uyu munsi Amavubi. Niba ari igihe Rayon Sport ishaka igikombe, ni iki gihe. Iyi Rayon Sport irashwe na Polisi igasezererwa, wazabwira abareyo gute shampiyona utari buyitware? Niba nta mafaranga bafite yo Amafaranga guhemba aka kanya. baguze. Huh? Baguze biyeranje, baguze. Oya, niba Kimanga ajye hano muri kugaruke, muri kugaruke ibintu ngo muvuga. Bivuze ko Ibyo batazakina. Byihorere, umupira si uko. Ubu se ubu Clement ko adahari, APR ntikine? Oya, none se Clement yananiwe guhembwa n'umwuka mubi uri muri APR? Kimanga ntiyavunika? Yavunika. None Ariko se se yavunitse? Ariko Siniya Karenzi, Polisi- wabaye muri ekipe, uri umuyobozi, wabaye muri groupe n'ikipe. Abajya gukina Nabaye mu ikipe, Ubu nabaye mu ikipe. Abakinnyi basohoka mu ikipe Nabaye mu ni ikipe. ibintu byoroshye. Nabaye mu ikipe na Rayon turimo tuvuga Abagiye uyu gukina munsi. bahembwe. Iramutse wenda tuvuge abakinnyi bafite amezi 2, 3, hari igihe abakinnyi baba bafite rezo pe, sibyo? Yego. Atatu. Ariko ufite ntibaheruka ukwezi kurya. kumwe, ufite ukwezi kumwe, ukundi ntikurarangira, ntikuragera no hagati, sibyo? Ufite ukwezi kumwe. Baguhaye promesse itarenze iminsi 4 imbere, 15 uzaba wishyuwe, sibyo? Yego. Ukigumura. Ndetse bazakwishyura. Ntabwo nakwinginga. Bazakwishyura utaha. Nigeze gukunda mu minsi yashize uburyo wigeze kubwira Tade, ariko hari habaye akabazo uri kubwira ati abakinnyi bameze nk'abana, uburyo abakinnyi, nawe urabizi, abakinnyi mu mutwe Bari bigumuye se? Uburyo, oya, waramugiraga inama y'uburyo ibintu bigenda. Nyine abakinnyi Uyu munsi ntabwo inama yo kugira murenze ari kwanga abakinnyi bareke, haba akandi kantu mukabashakira igice, ariko abakinnyi bakaguma muri groupe imwe, Polisi igakina n'ikipe yuzuye, kuko iyi Polisi ije ikakurasa, ntabwo wazabwira abareyo ngo abakinnyi barimo, ariko nta kibazo, ariko noneho ntihazaboneke Ntibarimo. Ntihazaboneke impamvu. Igikombe cy'ubutwari. Ntihazaboneke impamvu. Igikombe cy'ubutwari, tujye tuba abanyamaguru. Ntihazaboneke impamvu. Igikombe cy'ubutwari ntibarimo. Ariko ntihazaboneke impamvu. Nyine ntibarimo. Rayon Sport ivuyemo si uko bakina bagiye Turi kubara I Rubavu ntibarimo. Iyo turi kubara ya kipe, iyo turi gutondeka ya kipe yo bwa Tade, dore niyi twasekaga. None usibye ko havuyemo Olivier, ariko twaravuga ngo dore ikipe ya Ganijuru, dore ikipe ya Bayimeri, Reka ya Kapange. Nibyo turimo birabira. None se bacimanga ntibagoye kuba bari hariya? Njye sinshyigikiye ko rwose abakinnyi bava muri groupe ngo ntibahembwe. Hagira ubundi buryo umubyeyi Muvunyi yagoboka agatanga nk'icumi, akaba bagurije n'ubundi ajya yatanga. Umubyeyi Muvunyi uburyo ahora atanga amafaranga. None se si uhari hari undi? Amafaranga None se bayakende? Muvunyi ari gutwara umubyeyi w'abana. Gutwara umubyeyi Bayake w'abana. Mucuti wawe wa wundi harya uri mu magare ejo bundi yamamaza yitwa nde na Isa? Uhe? Reka twubahe amazina y'abantu bamwe. Yitwa nde wabaga mu ngamba z'ubwirinzi? Yitwa nde munini? Reka Ahita asoza tunasoze. ikiganiro. Saa 8 zise zuzura. Ikiganiro, Rwose. umwana w'umuhungu rwose azamenya ikibazo. Rikari, mushimire cyane. Asante Wakoze sana, cyane. Naisa. Tuzahora Mu bintu ku bibi munsi w'ejo. bimbaho, Rikari afitemo 70% akaboko mu bintu bibi byose bimbaho. Uramubeshyeye. N'isuga bari mu biki? Uramubeshyeye, wakoze cyane Barashaka pe. kunteranya n'abantu hano, Rikari rwose. Gushimire cyane, gushimire cyane. Nice, Renzo. wakoze, wakoze. Wakoze cyane. Kazungu Clever, tugushimire cyane. Wakoze, nice. Wakoze cyane, Karenzi. Asante sana. Ubwo turaza gukurikira umukino wa Gasogi na APR saa 1, ariko hari n'indi mikino irabanza saa 9 mu kanya gato. Ni Vibe Nation, urukiko naho ku munsi w'ejo. Yewe Murera, oyiyambaza abasare, Murera we, yewe Murera, abareyo turaganje, Murera we, yewe Murera, uri kipe y'Imana, Murera we.